najyaga mu misa buri munsi ariko nkaba ndi umukristo uraho usenga ariko sintinye icyaha ngo numve ko kuba umukristo byambuza gukora icyaha cyangwa se kwibera mu buzima nishakiye. Amahoro yanjye yabaga mu icupa no mu gusambana, reka mbivuge ntyo, no mu zindi ngeso mbi uretse n'ubusambanyi, ibiyobyabwenge, amatabi, ibintu byinshi. Hari naho nageraga bakanyita Knowless ko nakundaga abantu benshi nagiye nkubitwa nzira gusinda, ahandi ndahibirwa amatelefone, amakompiyuta, mbese cyane ko nageze South Africa kubera ibyo bintu by'inzoga no kumenyana n'abantu b'ikigare, nisanga ndimo ndakora impapuro mpimbano nk'ibyangombwa by'imodoka by'iki. Kwanza icyambere cyo napingaga ibintu byo gukizwa, numvaga ari ibintu by'ubutekamutwe. Nshiduka nagiye muri uko kugenda rero nibwo umunsi umwe nafashe icyemezo ndavuga ati ubuzima ndimo ni umwanda. Mbona neza ko navuga ko Imana yampishuriye ikanyereka ko ubuzima ndimo ari umwanda. Gukizwa kwanjye navuga ko byatangiye hari tariki 30 z'ukwa cumi nibwo nakijijwe. Guhaye ikaze rero ikaruvari ku isoko y'umunezero uva muri Kristo. Nkuko mubibona rero turi kumwe n'uyu musore, n'ubundi muri ya gahunda tugiye kuganira n'abantu batandukanye kugira ngo batubwire urugendo banyuzemo kugira ngo bakire agakiza. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Nibyo rero wakwibwira abadukurikiye n'ubundi kugira ngo tuganire tuziranye. Amazina yanjye nitwa Mudahemuka Sugira Jules. Ndi umunyarwanda w'umukristo ukijijwe. Buriya si ibyo. Nibyo rero twavuga ko rero Sugira wa mbere yari ameze gute ku buryo ubu ngubu uvuga uti ni Sugira wakiriye agakiza? Wenda byansaba guca gatoya mu mateka. Navukiye mu muryango w'abakristo, nza no kugirirwa ubuntu bwo kwiga mu iseminari mu kigo cy'abapadiri. Segonderi yose nayize mu iseminari, ahantu ni hahandi batwigisha Imana buri munsi, ari bwo buzima, kuvuga Imana, misa za buri munsi. Donc aho niho hantu nakuriye cyangwa se namenye, natangiye kumva ibya Yesu. Gusa mu kwiga muri iyo seminari nari umukristo uraho ngaho. Najyaga mu misa buri munsi ariko nkaba ndi umukristo uraho. Navuga ngo udatinya Imana, usenga ariko sintinye icyaha ntabwo cyankangaga ngo numve ko kuba umukristo byambuza gukora icyaha cyangwa se kwibera mu buzima nishakiye. Imana rero naho nagiye nyimenyera, nkayimenya muri teori gusa, ariko byagera muri pratique nkaba ndi uwundi muntu, ndi mu bintu byinshi by'ingeso mbi n'ibyaha n'ibintu byinshi bivangavanze, kugeza ubwo rero Yesu yaje kunyereka mu gihugu kitari iki ngiki, mu mahanga aho narindi, niho yansanze. Nibyo rero waravuze uti rero Imana nari nyiza ariko n'ubundi nkakomeza nkikora ibyo nishakiye. Biragaragara nyine uri umusore. Twavuga ko muri icyo gihe hari nk'ibiki wanyuzemo, hari byinshi twumva, ubusinzi, ubusambanyi. Ese ibyo nawe muri icyo gihe wabinyuzemo? Ibyo nabiciyemo cyane. Nari umuntu, hari naho nageraga bakanyita Knowless ko nakundaga inzoga yitwa Knowless cyane. Ryari icupa ryanjye rwose. Nakundaga inzoga, ahandi kumara iminsi ntanywa inzoga numvaga ari ibintu bitama. Amahoro yanjye yabaga mu icupa no mu bagore, reka mbivuge, no mu gusambana, reka mbivuge ntyo, no mu zindi ngeso mbi uretse n'ubusambanyi, ibiyobyabwenge, amatabi, ibintu byinshi. Ibyo byose ni ibintu nagiye nyuramo mbere nkiri umukristo wundi ujya mu misa ya buri munsi. Ibyo nabyo nari mbirimo, byombi narifatanyaga nyine mu bukristo bwanjye. Nibyo rero ukiri muri ibyo bintu wakoraga, uvuga ko ubu ngubu wabonye ko ari bibi. Ese wajya gutekereza ko igihe cyazagera ukaba wakiriye agakiza ubu ngubu turi kuvugana, ukaba uri kuvuga ibindi bitandukanye n'uko wabonaga icyo gihe? Oya, ntabwo najyaga mbitekereza, kuko numvaga ari uburenganzira, turi ku isi, turi abantu, tugomba gucumura Imana ikatubabarira. Kuko cyane cyane ko aho nasengeraga twari dufite ikintu cyo kuvuga ngo reka njye gusenga, reka nsenge, ninkora ibyaha nzagaruka imbere y'umuntu runaka, mubwire ibyaha byanjye, anci ikiru, nongere nimara gukora ikiru mbe nakongera nsubira mu cyaha, gutyo ni imbere y'umuntu nkamubwira. Donc
penetensiya ngumva yuko nyine ubuzima bwanjye nzajya nkora ibyaha ngende nake penetensiya nikomereze gutyo gutyo. Donc ntabwo nigeze ntekereza kwanza icyambere cyo napingaga ibintu byo gukizwa, numvaga ari ibintu by'ubutekamutwe, numvaga ari donc mu buzima bwawe ntabwo nakundaga kumva abapasiteri bose nabafataga nk'abatekamutwe, nabafataga nk'abantu sinzi batize bagamije kunyunyuza abantu nta kindi kintu. Donc ibyo gukizwa numvaga atari ibintu byanjye, nabonaga ari ubusazi pe, nabonaga ntumva logique yabo ukuntu babifata, ukuntu bumva yuko abantu bose ari babi. Donc ntabwo nabyumvaga uburyo gukizwa icyo ari cyo. Nkazana imirongo ya Bibiliya nkababwira uburyo Yesu yazitubuye, nkababwira uburyo Bibiliya itubwira ko kunywa gakeya nta kibazo. Ibyo byose nkabidefanda mbumvisha yuko ibyo bintu barimo ari ubuyobe. Nibyo rero wenda waruvuze ibyo nyine turabigaruka wenda aho gato, ariko ese ukiri muri za nzira nta ngorane wahuriyemo nazo ku buryo ngo uvuga uti Yesu ashimwe ko yankijije ibi bintu koko? Ingorane zo zari nyinshi, nari ndi mu mariske menshi, surtout mu bihe byo gusinda. Buriya gusinda habamo ingorane, amariske menshi yo mu inzoga zirekezwa na riske nyinshi cyane, zirimo kuba umuntu hari ama-accident menshi nagiye nsimbuka ya moto, ay'imodoka, genda nkubitwa kenshi niko nabivuga. Abantu benshi nagiye nkubitwa nzira gusinda, ahandi ndahibirwa amatelefone, amakompiyuta, mbese byari byarabaye nk'intuza nka style de vie, kandi ntibimbuze gukomeza nkibikambaho ibyo byose, ariko style nkakomeza nzinywa, nkakomeza nivuruguta mu byaha. Hari naho nari ngiye gufungwa nzira drogue n'urumogi. Ubwo icyo gihe wari ukiba mu Rwanda? Nari nkiri mu Rwanda. Nibyo urumva ko ari ibibazo koko bitari byoroshye. Ese iyo bwacyaga ubwo wumvaga hari icyabaye? Narubyukaga nkicuza, ariko nyuma yo kwicuza hangover nshizemo nkongera nkasubirayo. Uza rero kuva mu Rwanda uragiye hanze, ubwo nabwo wari ukimeze uko nguko? Nari nkimeze uko, ubwo nagiye mu mahanga mvuga ati wenda ningero ndahita mbaseriye, mvuga ati ibintu byose bisize mu Rwanda, ibyo byaha n'ingeso mbi n'iki. Ariko sinzi mu Kinyarwanda bavuga ngo ikintu kikurimo ngo ntawe wiruka ntawe uhunga, sinzi ukuntu abiso ntawe uhunga ikimwirukamo. N'ubundi nageze mu mahanga mvuga ati ndikaruma wenda nk'ukwezi kumwe, ariko numva kamere irongera irazamutse, mbona nta mpinduka mu by'ukuri zabayeho. Nikomeza rwose inzoga zanjye, cyane cyane ko hari biba bigoye, iyo uzishinze cyane bishobora kukugora, ubuzima bushobora kukunanira. Nagize umugisha rero nsangayo ni ahantu hasaba gukora cyane. Wenda ntabwo byabaga bimeze nko mu Rwanda, kuko mu Rwanda ho hari mu rugo, narazinywaga nkataha mu rugo nkumva nta kibazo, ariko hari aho ugomba kwishyura inzu, ugomba kwishyura ibiki, donc bisaba gukora cyane. Ntabwo ho nazinyweye cyangwa se ngo njye mu byaha cyane nk'uko nabikoraga mu Rwanda, byagiye bisa nk'ibigabanuka, hasaba gukora. Ntabwo ari ibanga, nari ndi muri South Africa muri Cape Town. Ukigerayo rero urumva yego hari ibyo wari waragabanyije, ariko n'undi hari ibyo wakomeje gukora. Ntabwo byakugoye ngo noneho usange hari n'izindi ngorane uhuriyeyo nazo? Byarangoye naho, kuko icyo gihe akazi nakoraga kansabaga kuba ndi mu muhanda gutwara. Rero gutwara ugashyiramo n'inzoga, ugashyiramo n'amatabi, ni ikintu kigoye cyane. Hari bagenzi banjye wenda mu rugendo rwo gukizwa byatangijwe ahanini hari bagenzi banjye twagendanaga gutya, twasangiraga ibyo byose, bakoze ama-accident babiri bose bapfa mu cyumweru kimwe bapfira, atari ku munsi umwe ariko mu cyumweru kimwe. Barapfa basinze tujuru, batwaye banyweye barasinda barapfa. Rero ntangira kubona ko ibintu biri se, ariko ntibyanciye intege zo kuva mu byaha. Narakomeje ndinywera, ndanakora gutyo. Nyuma yaho nibwo urugendo rwo gukizwa. Hariya bibayo, ariko ntabwo babigira intambara, ntabwo babikomeza cyane ngo bumve bari ibintu bikaze. Nibyo rero urakomeje, ntabwo n'umuntu ucitse intege ngo uri hanze. Twava ko noneho rero ya nzira yo kwakira agakiza koko yatangiye gute? Gukizwa kwanjye navuga ko byatangijwe hari umucuti wanjye, kamwita umukopine.
we ni umukristo, yari umukristo w'umukatolika usanzwe. Rero umunsi umwe anyohereza link kuri telefone yanjye y'umupasiteri. Icyo gihe nababwiye ko nari umuntu upinga abapasiteri, numvaga ko ntashobora kumwumva no kumuha n'isegonda na rimwe ngo numve ikintu kivuye mu barokore. Kubera ukuntu namwubahaga, ndavuga ati ntacyo, reka mwubahe mfe kubyumva ibi bintu byawe nyoherereje. Reka mfe kubaha ibintu nyohereje mbyumve. Link ya mbere ndayumva, yari umupasiteri witwa Marcelo wo muri Congo ufite eglise yitwa Compassion. Numva iyo link, numva predication, numva ibintu ari kwigisha, numva harana ari kunkora, numva kamwe, ejo ndaryoherwa numva kandi, ejo ndaryoherwa numva kandi, ngezeho numva video ze zose. Ntago nzi ukuntu byagenze ariko yaramfashe pe. Numvisha Imana ari ibintu iri kunkoramo, hari umurimo iri kunkoramo udasanzwe. Nciduka n'aba addicted ku nyigisho ze. Buri munsi mbyuka nkazishyiramo, kandi ubundi narabyukaga numva imiziki, narabyukaga niyumvira ibintu biri aho ngaho. Nciduka nagiye muri uko kugenda. Rero nibwo umunsi umwe nafashe icyemezo, ndavuga ati ubuzima ndimo ni umwanda. Mbona neza ko navuga ko Imana yampishuriye ikanyereka ko ubuzima ndimo ari umwanda. Ndavuga ati no, enough is enough. Mfata umunsi wa hari tariki 30 z'ukwa cumi nibwo nakijijwe. Mfata umunsi wo kwiherera, Imana integeka gusaba imbabazi abantu bose nahemukiye. Nsaba kuvugisha ukuri ku bantu bose nabeshye, mbese ibintu byose mbishyire hasi. Ari naho nahereye mva mu ngeso mbi zose nari ndimo, cyane ko nageze South Africa kubera ibyo bintu by'inzoga no kumenyana n'abantu b'ikigare. Nisanga ndimo ndakora impapuro mpimbano nk'ibyangombwa by'imodoka by'iki muri South Africa, biriyo iyo business iriyo nyine. Ibyo byose ndabiparika, byaranyishyuriraga, byampaga amafaranga menshi, byari ibintu bigaragara ko bifite amafaranga menshi, ariko Imana irambwira ngo stop, emera wenda inzara izakwica ariko ubwo buzima bureke, akabari ibiki byose rekera aho ngaho. Navuga rero ko uwo munsi wa 30 z'ukwa cumi nibwo napfukamye ndasenga. Abantu bose twakiranutse, abantu bose nababwije ukuri nagize gute. Urugendo rutangira aho ngaho, vraiment narapfukamye ndasenga, ndarira, numva muri nge ndaruhutse kwa. 30 z'ukwa cumi 2019 numva ndaruhutse, ndasenga. Urugendo rwatangiye gutyo. Mu by'ukuri ntago nasobanura uburyo ki umunsi wakurikiyeho nabyutse numva nta kintu na kimwe kijyaye n'icyaha cyangwa ingeso mbi kikindimo. Numva ibintu byose ntago nkiri muri control yanjye, ko nabwije Imana ukuri ndayibwira ati Mana uri kubibona ko ibintu ndimo nshaka kubireka ariko byaranze, ahasigaye nahawe, nibyongera gupfa ni wowe uzabibazwa ntago ari njye. Nyibwiza ukuri ndayibwira ati ntago mbishoboye kubireka, nahawe. Nanjye rero ntago yantereranye. Umunsi yakurikiyeho nisanze ntazi ukuntu bimeze, inzoga nyibona nkayibonamo nk'umwanda kwa, nta kintu na kimwe ndi kubopa. Ibisigaye binuka, mbona n'abantu bazimwe nkibaza ibintu barimo. Ni gutyo rero nisanze mu Gakiza. Urugendo rwanjye rw'ubukristo butangira gutyo. Nuko wenda kubivuga kuri kamera bisa nkaho byatere abantu ikibazo, ariko sinzi niba nabivuga. Njye nsigaye mbona icupa ry'inzoga nkaribonamo nk'umwanda umwe tujya muri toilette kumwe kwihagarika, umwanda uva mu kwihagarika nkayibonamo ari nk'umwanda uri muri iryo cupa. Niko nsigaye nyibona muri iyo sura. Mbese ariko nabona Knowless kuko itabi niryo ryari ryinshi kurusha Knowless. Ubu ngubu ndabibona nkayibona umwanda ariko umwanda. Iyo ukijijwe nk'uko hari abantu bamwagendanaga muri zanjye, ubwo nyuma yo gukizwa byagenze kuri abantu mwagendana. Kuko ijambo ry'Imana ritambwira ngo mbareke, twakomeje kuba inshuti, nako twakomeje kuba sinzi ukuntu mu Gifaransa niho byoroshye kubyumva, hari ami na connaissance. Twakomeje kuba reconnaissant, abantu tuziranye ariko tutari inshuti. Ubyemeye hari ngira n'umugisha, hari n'abagezeho tukabiganiraho mbona barafashijwe, nabo barahindukira bava mu ngeso mbi kubw'ubuntu bw'Imana. Ariko ntago nabaretse, twakomeje kuba inshuti, ariko twakomeje kuba abantu baziranye kwa, ariko tutari inshuti zazindi bantu bahorana bari close cyane.
warugarutse kuri abo washoboye nko guhindura. Biba byoroshye guhindura umuntu mwagendanaga muri mu ngeso mbi, none ukagaruka umubwira uburyo bya bindi mwakoraga byari bibi kandi mwari mubyishimiye mbere. Mu by'ukuri ntabwo ari twe duhindura abantu, ahubwo umurimo wa mbere ukorerwa ku mavi. Icya mbere umuntu akora ntabwo ari ukuvuga ngo ngiye kumubwira ijambo ry'Imana ahinduke, ahubwo ni ukumusengera, gufata umwanya mwinshi wo kumusengera kurusha uko wamubwira iby'Imana. Nibyo bintu nabonye bikora kurusha ibindi byose. Naho ubundi ijambo ry'Imana tuvuga ko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Ntabwo navuga ko ari kubw'imbaraga zanjye, ni kubw'imbaraga z'Imana yo ihitamo abayo, kuko abenshi bamwe barabyumva bari ntibabyumve. Hari abo ushobora kubwira ati nyamara ibintu turimo twari turimo ntabwo ari byiza, ntibabyumve. Abandi kubera imbaraga z'umwuka wera ukaba wabimubwira akaba yabyumva. Donc umurimo ntabwo ari uwacu, ntabwo ari twe tubasha guhindura abantu, umurimo ni uw'Imana. Nibyo rero, hari umaze gukizwa, hari ibyo wakoraga ubu utangira kubona noneho ni bibi, hari ibyo wari ufite ngo n'imirongo ya Bibiliya wahaga abantu. Tugarutse kuri bya bindi byo gusinda, ubu ngubu wamenye ko kunywa inzoga ari bibi? Ubu ngubu ni bibi ku buryo iyo nayidefanda bukira bugacya. Ubu noneho wagendera ku yihe mirongo ubwo? Biroroshye kubyumva ku muntu wenda ufiteho nosiyo ntoya ku ijambo ry'Imana cyangwa se ku buzima bwa Yesu Kristo na nyuma y'uko ahavuye. Kunywa inzoga ni icyo inzoga zidukoresha n'umwuka wera aragikoresha. Ibi ngibi nabisobanura ngendeye ku kuba turibuka ko igihe intumwa Yesu amaze kujya mu ijuru, intumwa zari zikingiranye ahantu zagize ubwoba bwo gusohoka. Hanyuma umwuka wera aje arazimanukira, zitangira kuvuga mu ndimi, zirasohoka zitangira kwamamaza Yesu zishize amanga. Hanyuma bazibonye, niba babisomye neza, baravuga ati aba bantu basinze, ko basinze ku manywa bite? Ni kivuga ngo inzoga zikoresha n'umwuka wera arazikoresha. Bababonaga nk'abasinze, ariko mu by'ukuri ntabwo bari basinze, ahubwo ni umwuka wera wari ubarimo. Rero aho kugira ngo njye kwitabaza inzoga kugira ngo ngaragare nk'uwasinze cyangwa se zinkoresha amabi menshi, kubera iki ntahamagara umwuka wera akampereza izo mbaraga nkagaragara nk'uwasinze ariko nasinze umwuka wera. Inzoga rero nadefanda ntashidikanya yuko ari ikintu mu ijambo ry'Imana nta na rimwe inzoga yigeze ishyigikirwa. Batubwira ko uzishinga wese nta bwenge agira mu migani. Tubwira ko kwishinga inzoga, kuzinywa inzoga ni umukobanyi. Ni kenshi Bibiliya igenda itubwira yuko inzoga atari ikintu cyiza, kandi koko nanjye ntanarebye Bibiliya nkurikije uko nagiye nzinyuramo, nta cyiza cy'inzoga. Uravuga Bibiliya nk'umuntu usigaye yisoma cyane? Bibiliya ndayikunda kuko ni uguhumeka k'umukristo. Umuntu navuga ko ari kataloge, kumwe wenda nk'iyi kamera ujya kuyigura agatabo yazanye nako kakwereka uburyo kikoreshwa. Bibiliya rero nako ni agatabo kajyana n'umuntu kerekana uburyo agomba gukora, agomba gufonkisiyona, uburyo agomba kuba yitwara mu buzima bwe bwa buri munsi. Ubu umaze gusoma nk'ahantu hangana ate muri Bibiliya? Ndimo ndarangiza Bibiliya y'Ikinyarwanda, nshaka gutangira iy'Igifaransa. Ndimo ndashaka kuzisoma mu ndimi zitandukanye kugira ngo mbashe kwisobanukirwa neza. Ubu Bibiliya y'Ikinyarwanda warayisomye yose? Yego. Hari abantu ujya kumva akavuga nk'isomo haranditse ariko ukibaza niba baba batanabeshya. Wa mugani uvuze ko wayisomye ukayirangiza. Icyiza cya Bibiliya ko Bibiliya kuyisoma ugamije kugira ngo uyibroke mu mutwe ni uguta igihe. Ikizima ni uko ushobora no gufata ijambo rimwe ukaryigaho iminsi 3 cyangwa ingahe yose ari ijambo rimwe urimo urasoma. Nta mpamvu yo gusoma Bibiliya kugira ngo twitwe ngo twarayisomye, ngo tube proud ngo nuko twayisomye, twitwirirwa ibyo ngibyo byonyine, cyangwa se kubroka imirongo mu mitwe, kuko ibyo ngibyo bishobora kubibroka ariko ntibikubuze gukora ibyaha, kandi imirongo uyibitse mu mutwe yose. Donc gusoma Bibiliya ntabwo ari irushanwa, ntabwo ari ikintu cya competition cyangwa iki, ni ukuyisoma kuko umuntu abikunze yumva yuko ari bwo buzima. Umaze uri mu rugendo rwo gusoma Bibiliya nk'uko nguko, ni nk'irihe jambo ryakubatse ku buryo n'ubu ngubu kirigenda ukavuga uti iri jambo n'umuntu wese akwiye kuryumva? Ni 200 ikunda kunyubaka. Ijambo nuko nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ikindi nuko atari njye uriho, ahubwo ari Kristo uri muri njyewe.
ayo ngaya abiri rwose atuma nkora ibintu byose numva nemye. kandi ni nabyo byatumye ukizwa wa mugani. Ni nabyo byatumye kuko watubwiye uti narabwiye Imana nti ni wowe ugomba kwikorera. Ni wowe ugiye kubikora, ngiye byaranze. Rero nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga, ni wowe ibintu binkoresha. Ubu ngubu sugira hari abantu wari umaze igihe nyine uba muri South Africa, ugarutse mu Rwanda, ugarutse warakishijwe. Ukigera mu Rwanda birumvikana hari abo mwahuye mwari muziranye bafite amatsiko yo kukwakira, tukugurira agacupa tugere nyine urumva hahandi wabasize bameze. Ukigera inaha byagenze bita abantu bambere mwahuye. Urwo rugamba nabanje kururwana nkiriyo, nabanje kubimenyesha abantu bose nkiriyo, ntare naza mu Rwanda yuko nakiri muri ya nzira bari basanzwe banzimo. Donc ntabwo byangoye kunkigera inahangaha, abantu bari bariyakiriye yuko ntakiri mu nzira mbi, reka nzite mbi ko ntabwo zari inzira nziza. Même si umuntu abirimo aba yumva ari nyine aribwo buzima, ariko naje bariyakiriye ko ntakiri mu nzira mbi. Ntabwo ubura guhura na challenge zo kugutuka ati wowe warayobye, uri guhobagira, ejo tuzaba twakubonye wagarutse wongeye wazinyweye, ahubwo uri muri donc kuguca intege ntibibura, abantu baza baguca intege, na n'ubu ngubu biracyabaho, bakumvisha uburyo ki ibyo bintu ari byo abantu nyine bayobye, abantu batazi aho isi igeze, bumva bafite amalogike nyine bakakuzanaho ibintu by'ubwenge bw'isi. Ariko iyo umuntu azi uwo yakurikiye, ibintu biroroha, wifata nk'ibiraho, kumva ko ari intumwa zakubiswe zikagira even na Yesu na Yesu byamubayeho. Ntabwo ari ibintu bitangaje rero kuba nanjye nakwisanga muri iyo ntuzi. Wa mugani wigeze kuvuga uburyo abapasiteri wabafataga uvuga uti nabonaga barayobye, nyuma yo kwakira Yesu wabona ngo na n'ubu ntabwo navuga ngo bose ni beza, harimo n'abayobya abantu, ariko umuntu ndamwumva nanjye nkajya kwisomera. Impamvu mbona abantu benshi bayoba nuko yumva umuntu akamutega amatwi bikarangira aho ngaho, ntajye kwishakira nawe ubwe ngo yisomere ijambo ry'Imana ryumve. We akumva ibyo pasiteri amubwiye akabifata gutyo nk'ivanjiri, akabifata uko byakabaye. Rero abo ngabo na n'ubu barahari pe, hari abo mpinga mvuga ati uyu nguyu ibintu ari kuvuga ntabwo biri biblique, ntabwo biri mu ijambo ry'Imana. Kimwe uko hari n'abandi ntega amatwi rwose na n'ubu ngubu bakanyubaka bakaba banzamura, ariko kera bwo nta n'umwe nashaka kumva, numvaga bose ari abatekamitwe. Nk'ubu nk'umupasiteri nk'inaha wumva akakubaka ni nkande? Abanyubaka ni Apotre Masasu na Rutayisire nawe aranyubaka. Urebye n'abarora umudo n'abantu nkunda kumva, nkumva hari ikintu gihindutse muri njyewe. Sugira umaze kwakira agakiza, iyo ugereranyije ubu ngubu nyine wakiriye agakiza na cya gihe nyine icyo gihe wari utarakakira, ubona ubuzima bwawe butandukaniye? Ubuzima bwanjye buratandukanye, kuko ntari nakira agakiza nahoraga ndi umuntu uhangayitse. Reka sinzi niba nabyita guhangayika, ariko buri gihe numvaga mfite inyota y'ikintu ntazi icyo ari cyo. Buri gihe numva mfite inyota idashira, nkumva muri njyewe umunezero wanjye hari ahantu ushingiye, kwishima kwanjye nkumva gushingiye ahantu runaka ntahabonye, nkumva nta mahoro mfite. Nkumva swati ni mu icupa, swati ni mu bagore mu bakobwa, swati ni mu biyobyabwenge cyangwa se mu matabi, nkumva nyine umunezero wanjye naho ngaho kabisa, hatari aho nkumva wapi. Ariko ubu ngubu birantangaza ukuntu nsigaye nicara nkumva nishimye, nta n'ikintu nishimiye, ntazi n'ahantu ibyishimo biri kuva, nkumva mfite amahoro ntazana ari kuva. Nkumva ndi mu bibazo, wenda mfite udustress twinshi, mfite ibintu byinshi bindeba, ariko nkumva mfite amahoro muri njyewe. Mu gihe kera stress cyangwa se ibintu by'imihangayiko nabihungiraga mu ikaziye, niho nahungiraga utubazo nk'utwo, ariko ubu ngubu ibintu mbimanaginga ntago sinzi niba nabyita automatique, ni ibintu byikora, ntabwo namenya ukuntu bigenda. Rero naho ngaho niho hari itandukaniro. Amahoro yanjye ntago agishingiye ku kintu runaka, ashingiye ku Uwiteka wenyine unshoboza. Uretse no kugenda ahubwo bizana n'ibindi, kuko nk'icyo gihe nzihungiramo nabyukaga umutwe uri kundya, amafaranga yagiye, telefone bayitwaye, ibintu byose byagiye, nkibaza se ubu ndimo ndahunga ibibazo cyangwa ndimo ndazana ibindi. Ariko ubu ngubu ikibazo ndagihandoringa nkagishyira ku mavi, nkahaguruka numva nizeye ko cyakemutse. Cyane gufata amasengesho, gufata
nka buri kwezi nkagira iminsi yo kwiyiriza, ni ibintu bigenda bikemura ibibazo. Rero kubibwira umuntu uri mu isi wumva yuko ibibazo bikemurwa no kuba umuntu yahuye n'abandi bagabo mu kabari bakabiganiraho n'iki, usanga akenshi ariho bipfira kwa bitandukanye n'ubuzima nari ndimo mbere. Sugera utigaga nyine uracyari umusore, hari abandi basore nyine bafite uko babayeho, ubwo buzima wabagaho, hari abo muziranye, hari na wenda nabo mutazanye uko bari kureba iki kiganiro, n'iki wababwira kijyanye n'umunezero uva muri Kristo nk'uko siroga yacu handi bigarukaho? Icyo nababwira ni uko muri Kristo niho honyine hari amahoro. Ahandi hose isi izagenda itwereka byinshi bitubeshya ko birimo amahoro, izagenda itubwira ko kureba seri ya filime uri buboneremo amahoro, izagenda itwereka yuko kumva imiziki runaka uri buboneremo amahoro, izagenda itwereka ko kunywa icupa kugira ute uri buboneremo ibyishimo n'amahoro. Ariko au final uzarangira wumva ufite iyo nyota, ugifite ikintu vide, hari ikintu kiri empty muri, hari emptiness ufite muri wowe, ukabyumva ukabimaririza ariko ukumva emptiness iracyahari. Rero abajene turi mu rugero rumwe, ikintu nababwira, umwanya wafataga urimo urareba izo filime, urimo urareba iki, uhereze Yesu. Ushake ufite amamega, ufite amaki, byibura niba uri mu ntangiriro shaka umwanya ayo megabyte urebe inyigisho nk'ebyiri. Yego niyo filime uyireba, ariko ako kantu kugenda ndi kubivuga nkurikije uko nagiye mpinduka. Nabwiye ko nahindutse kubera ko numvishe umupasiteri nkumva aramfashe, nkumva arana ari kunkora, rero nisanga byarangiye nagiye burundu. Abajene rero tungana nicyo kintu nabagiramo inama, dufate umwanya dushaka Imana. Wenda gusoma biri, hari abantu nanjye kera ntarakizwa byarangoraga, numvaga ari ibintu bindemereye. Niyo mpamvu nitabaje internet cyangwa se kureba inyigisho z'abantu benshi batandukanye, ngendera ko ndahinduka. Ubwo rero urubyiruko ubu ngubu rwinshi ruri kuri internet, nabagira inama yo kugira ngo dufate umwanya turimo turareba indirimbo z'ibishegu, turimo turareba filime zidafite icyo zitumariye, zitagira n'icyo zidufasha, dufate umwanya twumva inyigisho. Byibura gake gake bizagenda byaguka muri twebwe. Umwanya dutakaza tujya mu birori bitanadufitiye akamaro, tuwufate tujya kumva ijambo ry'Imana. Ubu ngubu noneho hari n'amahiri, insengero zabaye nyinshi, aho kugira ngo ute umwanya mu bidafite umumaro, wafata umwanya ugashaka Imana. Gushaka Imana ni ukuyiha umwanya. Iyo uyihaye umwanya nayo iguha umwanya, kandi nta muntu n'umwe nigeze mbona wiringiye Imana ngo akorwe n'isoni cyangwa yicuze. Au final nta n'umwe ndabona. Nta nubwo bizabaho, nta nubwo n'ijambo ry'Imana rimbwira ko ntashobora kwicuza. Donc harimo inyungu nyinshi mu gukizwa, ariko byumvikane gukizwa, kureka inzoga ni agatonyanga mu bintu byo gukizwa, ni akantu gato cyane, kuko gukizwa ni ikintu kinini cyane. Rero kuvuga ngo naretse inzoga nakijijwe, umuntu aba yibeshye. Kureka inzoga ni akantu gato cyane mu nyanja yo gukizwa. Gukizwa ni ubuzima, ni style de vie, ni uburyo bwo kubona imibereho. Oya, ntago bishoboka. Nta gukizwa nkurikije ijambo ry'Imana, nkurikije n'idini runaka, nta gukizwa bafite, kuko nzi ko ijambo ry'Imana ribuza inzoga, ntago ridefanda inzoga. Nta na rimwe ndabona ijambo ry'Imana ridefanda inzoga. Na hamwe bavuga ngo mujye munywa gakeya, ngo ibiki, bakurikiye neza amateka y'impamvu Pawulo yabivuze, basanga kugira ngo ababwire kujya banywa gakeya, ntago ari uko yababwiye ati mujye munywa gakeya katabasindisha n'iki, ahubwo amazi banywaga hariya muri biriya bihugu by'Abarabu ni amazi mabi cyane. Rero kugira ngo hicwe inzoka, kwa asikari zino nzoka zo mu nda n'amazi umuntu aba yanyweye, arababwira ati mujye munywa gakeya kubwo inda zanyu zabananiye. Ntago yababwiye ati mujye munywa inzoga nkeya ntacyo bitwaye. Oya, nidukurikiza amateka yabariye abantu bo mu butayu babona amazi bibagoye, nayo akaza yanduye. Inzoga yababwiraga niyo muti, ntago ari inzoga yo gusinda. Cyane cyane ko abantu bitwaza ngo muganga ngo ugomba kunywa alcohol, ngo ni itegeko n'iki, ariko alcohol dushobora kuyisanga no mu ntuza, no mu ntoryi bamo, no mu birayi ushobora kuyisanga. Ntago ari alcohol y'inzoga ituma umuntu agira yashaka inzoga ngo ayishakemo alcohol. Kimwe nk'uko hari hamwe bitwaza ngo
ngo abagore basa nk'abigiza kure abagore babashyira ku ruhande. Hari impamvu Pawulo yabivugaga, ariko umuntu w'iki gihe ntabwo ashaka gusoma ibyo Pawulo byose yavuze, ashaka gufata akantu kamwe kamurengera nka bimwe nakoraga kera, nyine akakagendera agamije gukora icyaha. Navuga ko ari defense y'intuza, ari strategy ya Sekibi yo kugira ngo yumvishe abantu ko ibintu dukora, ibyaha dukora na Bibiliya irabyemera. Rero ibyo ngibyo Sekibi akaba yabikoresha mu mitima yacu, tukabikoresha mu nyungu ze bwite, kugira ngo abone umubare mwinshi. Buriya nawe rega ari mu kazi, cyane cyane ko abizi ko iminsi ye igeze kure, ari mu kazi akoresheje na Bibiliya. Noneho nta nubwo akijyana abantu kure ya Bibiliya n'insengero, asigaye abareka bakajyamo na Bibiliya bakayisoma, ariko akabereka uburyo ki iyo Bibiliya ishobora kubafasha gukora ibyaha. Sugira nibyo rero tuhaganiriye urugendo rwawe rwo gukizwa, abantu babyumvise. Hari inama buriya abantu bashobora kureba iki kiganiro bashobora gukuramo. Tugana n'ubundi ku musozo rero, iki wavuga niba hari n'icyo tutakubajije kugira ngo dusoze? Mbere Amerika mbashimire kubw'umwanya mwampaye. Icyo navuga mu gusoza, Yesu araryoha. Yesu ni muzima, kandi ni muzima, ari muri twe twese ku bamushaka bose. Nta gahato ashyira ku muntu. Umuntu ubwe niwe uhitamo, nk'uko Imana yaduhaye mu guhitamo icyiza n'ikibi. Defense zose twakwiha, ibyo twaha byose dushaka gushimangira yuko isi wenda tukitwaza ngo isi iragoye, ntabwo waba umukristo mu isi igoye, ntabwo wagira ute mu isi igoye. Ibyo byose Yesu yabinyuzemo. Nta na kimwe turi kunyuramo uyu munsi Yesu atanyuzemo. Uretse na Yesu n'abamukurikiye, intumwa ze, ni benshi bagiye bapfa kubera we. Rero nta rwitwazo na rumwe ruhari. Ni amahitamo. Ni amahitamo. Gukurikira Yesu ni amahitamo. Uyu munsi ndasaba umuntu wese uri kureba iyi video kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, akamubwiza ukuri, akamubwira ati ndabishaka, nubwo ntabishoboye ariko ndabishaka, nyakira unkoresha ugushaka kwawe. Abimurekere, abihandoringa, areke kwirwanirira. Nicyo kintu nasaba buri muntu wese udukurikiye, kandi ku mbaraga z'Umwuka Wera byose birashoboka, mu izina rya Yesu Kristo, kuko yaravuze ngo mu izina rye nta na kimwe tuzabura. Icyo kintu cyemeye ukagishyira mu mutima, ukumva ko icyo ndi busabe cyose ndi bukibone mu izina rya Yesu Kristo, ibintu byose biba automatique, birikora. Ukwemera niyo nayita nka connection hagati y'umuntu n'Imana. Ukwemera niko konyine kubidushoboza.